Ubuzima bumeze, ihangane, nta kundi nyine byagenda, si uko tutamugarura. Umwana wanjye ntabwo nabyumva ukuntu yapfuye, mbabarira. Ihangane rwose, ihangane rwose, ihangane, nta kundi byagenda rwose. Oya. Oya, nanjye ndababaye, ariko nta kundi byagenda, ihangane, gerageza ukomere rwose, sibyo? Ihangane chérie, ihangane pe. Mwigendere, nta kuntu adusigiye irungu, ukuntu yakundaga no gusabana. Rega ihangane muvandimwe w'Imana, none se uko ku isi ariko bimera. Nanjye ndashaka kwihangana, ariko birimo birananira. None se mwana wa mama, ko ku isi umuntu avuka igihe cyagera akitahira, ugira ngo tutihanganye tukifata tukiri ku isi, umuntu ntiyazaheranwa n'agahinda? Putini we, ntabwo wagenda, ni imishinga twari dufitanye we, ntabwo wagenda, ntabwo Ihangane ni ukuri. Erega ihangane, abantu bose uri kubona hano turababaye, rero nawe ndagusaba ngo ukomere ube umuntu w'umugabo. Erega n'ubundi ni we. Uri we ndabibona, gusa amarangamutima yawe ashobora kuba ari aya kidamu. Nyumvira nk'imbwa kundi kunsa ngo ubusamburanye amabere wowe. Oya, ntayo, gusa mugabo ndabona aheranywe n'agahinda. Ubanza uyu muntu yari uw'agaciro mu buzima bwawe. Yari umuntu w'ingenzi cyane we. Yari umuvandimwe se? Oya, ahubwo yari arenze umuvandimwe. Yari bosi wawe se? Yari arenze kuba bosi wanjye we. Byibura se yari muramu wawe? Yari birenze uburamu bw'umuntu we. Yari umukozi wawe se? Yari arenze kuba umukozi wanjye we. Wa mugabo, rero n'umuntu wapfuye na n'aka kanya sindamenya icyo yari cyo kuri wowe, gusa nubwo ntacyo nzi, agomba kuba yari umuntu wawe wa cyane. Yari intwari yanjye, yari marayika wanjye, yari akabano n'icuma, niyigendere. None se wa mugabo we, niba atari ibanga, wambwira uyu muntu mwapfanaga iki wapfuye? Ahubwo se uri kumbaza we mwapfanaga icyo? Njyewe yari mubyara wanjye. Yari umukiriya w'akabari kanjye, wumva ko nafunguraga ari wowe wicayemo. Mbega ngo ndabura umukiriya wanjye we! Ariko nyumva inombwa abashinyaguzi ntawe mutaba, mu gihe twe tubabajwe nuko twabuze umuvandimwe wacu, wowe babajwe nuko wahombye umukiriya. Ubu se ko yajyaga aza agasiga 20,000 cyangwa 30,000, ubu ninde uzongera kuyampa? Amakesi 5 naranguye Skol, ubu ninde uzayanywa? Uzazinywere wankunguzi. Ariko abantu mwabaye babi. Ubu ayo marira yose uri kwirizwa ahangaha ni uko ubuze umukiriya wajyaga wuzuza bizinesi yawe? Nibwo nyine. Cyakora abantu mushira n'isoni. Ubu se kuri kurizwa n'inzoga zawe zabuze abakiriya, ubu nka bariya ababyeyi buriya mwana ubu bari kurizwa n'iki? Buri wese n'ikimubabaje sha, ukuntu yakundaga se Skol nini. Murakoze, inshuti, bavandimwe, namwe babyeyi bacu, dukomeze kwihangana. Tubuze umuntu w'ingenzi, umuntu w'agaciro mu buzima bwacu. Yari umuntu ubana neza, uzi gusabana n'abantu. Ndakeka n'inshuti ze zitaragera ahangaha nazo muzigire mu kazi bazazabibabwira. Yakoze ibyiza byinshi. Wabibaza ababyeyi be bari ahangaha none, bari kumva neza agahinda bafite k'umwana wabo. Bamwishyuriye ishuri, baramureze, baramukuza, ariko tutirengagije yuko n'Imana ubwayo iyo igiye gutwara ihera ku beza ifite. Ikindi kandi turushaho kumenya yuko dusaba n'Imana twumve neza yuko aho agiye ariho heza kuruta aho dusize, kuko twamukundaga. We sha, ariko iki ntabwo kibizi ko cyapfuye ra? Niko we, niko sha. Mumbeshe. Oya, ntabwo naba napfuye, oya, ntabwo bishoboka. Oya sha, tuza, kuko ubu byapfuye, iyakira ahubwo. Dennis we, nawe ntabwo naba hano hantu, ntabwo na Njyewe nakubwiye ngo ibyo wakora byose, iyo wapfuye uba wapfuye, ntabwo wasubirayo. Uzi ko gusura iyo byanze. Mumbeshe. Kuvuga ko napfuye? Ahubwo se na n'ubu nturemera ko wapfuye? Oya we, hano hantu ni habi. Mumbeshe. Uyu ni uwahe? Ni umumonko w'umwirabura? Uriya ni umwirabura wapfiriye mu Bushinwa, akaba ari animateri w'abapfuye. Njye hano hantu ntabwo nshaka gusubirayo, ntabwo nshaka kuhaguma, ntabwo ndasubira. Ngo iki? Njye kwisubira. 还养嘛？你像我那呢？还想我你了呢？Ahubwo arimo arakubwira ngo fata ikayi utangire wige isomo, kuko ku isi yacu wahageze. None se hano turi ni mu ijuru cyangwa ni kwa shitani? Orohamo sha, uraza kuba uhasobanukirwa, kuko nanjye wapfuye mbere sindamenya ibyaha sha. Nta kundi kaniyakire nubwo bigoranye, gusa wenda ndabona haranakuguye neza. Hatangwa neza nabuzwa n'iki kandi ariho nzaba ubuzima bwanjye bwose? Ahubwo nawe ni iminsi mike uraba wahamenyereye. None se ahubwo napfuye ryari? Wapfuye ejo, kuko hano haza umuntu umaze umunsi umwe apfuye. Ahubwo bivuze ngo aka kanya bari kugushyingura. Oh yawe, ntago napfa. Yego byo, ntago wapfa kabiri kuko wapfuye. Ahubwo nyibwira nk'inshuti yanjye ya kera, ikiriho cyanjye cyari kimeze gite? Sha, nakubekeye, cyari kibishye. Gute ubwo? Wallahi uzi ko upfa twanyweye fanta gusa, uzi inzara yari ihari, nta n'ibyana byari binahari byibura ngo tunabihererezeho. Oya, ntibishoboka, ntabwo urupfu rwanjye rwaba ruciriritse kugeza kuri icyo kigero. Kuba byari biciriritse byo ntitubitindeho, ahubwo byari binagaze. Byibuze se nanapfanye fureshi? Zahehe, wowe wahanuka ku giku ukumva ko wapfana gacyo. Byibuze se nasagane? Wasaga nk'umuyede nyine upfiriye mu kazi, icondo ahantu hose. Sha, ndumva narapfuye nabi. Bitavugwa da. Ahubwo se wamenye yuko nyuma y'icyumweru na mukuru wawe yahise apfa, yishwe n'indaya imuteye icyuma? Narabimenye, gusa yangezeho avuga ko yazize impanuka. Kereka niba ari impanuka y'indaya yavugaga, uzi ukuntu yamugobyoye icyuma. Ahubwo se watuye? Sha, we yazukiye mu kandi kagari duturanye. Kuki mutabana se? Sha, hano biragoye. Cyangwa nta mirambo ivukana yemerewe kubana? Va mu nzenya abana, ahubwo ngwino nkwereke ukuntu urimo urashyingurwa. Hano se muranabibona? Cyane da, turabibona rwose. Ese wambarizaga iki ibyawe iyo uza kubyirebera? Njya nshyingurwa hano umuriro wari wabuze, sinabashije kwibona. Hano se aba na wasake? Cyane da, kwinahenda. Ese ubundi hano ni mu ijuru cyangwa ni kwa shitani turi? Wowe nakubwiye ngo tuza urabyibonera abantu. Uragura grafure? Washize mwami Yesu. Oh, nyamara ushatse unanyuhe nakurera dawe. Oya se kandi ibi ni ibikira? Wintinya. Umva, rekana nimba eshuwo yapfuye azize umutezi. Oya, wibinkora. Baba we, Imana yanjye, hano ifari iraryoshye. Mwese bro ngo yo kwifara Imana. Aha hantu banza ari Inyamirambo. Va mu bimogi tugende ba. Qu'est-ce que c'est jamais la vérité? C'est peut-être c'est moi tel. J'ai qu'à toi la vérité, c'est moi tarako. Oh bro, none ntago wakongera kuncaho. Ntabwo uri kundeba koko. Hako rero twavuga twagira gute? Ubundi aha ngaha niho nakabaye mbarizwa. Umva, wa musoma wagira umenye ko mbere nakubeshyaga uwo mukobwa yishwe na sida. Ako se ubundi igihe wahereye umbwira ngo ahantu tujye kurebera ikiyo cyanjye ni hano imbere, ntabwo turagerayo. Ni hano imbere, ngwino tugendeye. Ko usigara na sida zawe. Oya, oya. Kuki imbere cyahereye kimbangamira? Dore ngaha twahageze rwose. Ni heza. Dore ngaha hariya barimo baragusura. Umwanya tugezemo rero ni umwanya wo kwakira umubyeyi we wamwibarutse, akagira icyo dutangariza nk'umuntu umuzi neza, wamureze akamukuza, akamuha uburere bukwiriye. Mubyeyi, umwanya ni uwawe. Ihangane, ihangane sheri, ihangane. Umwana wanjye w'ikinege umwe wenyine, ntabwo niyumvisha ukuntu namubona. Nubwo bitoroshye kubana. Nakwihangana ariko Shema Patino yari umwana w'igikundiro, umwana ufite uburere, umwana w'imico myiza. Ariko se biriya bintu byose mama wari kuvuga warabikoze ra? Arabikoze dange, kera narubahaga cyane. Yatinyaga n'abakobwa. Yaba yarazi ibyo yibereyemo hano. Ariko uzi ko ngo yishwe na sida. Ese bindeba iki n'ubundi ko nta muntu upfa kabiri. Ahubwo se ibirori byanjye bigeze hehe nyine? Ariko uzi ko uryamanye n'umwana. Bimwanditse heza. Ariko uzi ukuntu uyu muntu azi akazi neza wowe. None Yesu! Ubundi iyi niyo si yanjye. Uwo muntu ni umwana. Umwana ni ibiki? Ibyo ngibyo byanditse he? Wabyemera uko bagufunze none ukahita ubona ko buri hantu hagira amategeko yaho. Rahira. None uko ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Zana ibyangombwa byawe ahangaha ndebe. Zana ibyangombwa ariko uve mu magambo. Ntabwo hakora ibyangombwa. Zana nta kibazo umusaraba wawe turebe igihe wavukiye n'igihe wapfiriye. Zanishwe bike. Kugira ngo ngiye bazamfunge. Dore nuko nguko abantu babafunga. None amaye nka dore n'umwana wavutse 2004 iyi ni ribu yigendera ndekurasa nyine. Dore none uko hapfuye 2017. Niko mukoko watangiye ubashukira umwana akira mve imbere mve. Toka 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 toka. Vayo ubwo urebe ibyo undi agiye kuvuga. Murakoze kumpa ijambo. Nanjye uyu nguyu yari umuvandimwe twabanye mu byiza no mu bibi twaranakuranye. Uriya mwavukanaga se? Kareka ahubwo nuko nanyweraga mu kabari. Ngo yanagukopaga? Akopa! Yambereye umukiriya mwiza naramukopaga. Akukira ni kizima. Umuntu utagukopa agakingirizo yagukopa inzoga. Ariko ibyo byose ni uburaya. Ubona aho uvuye utari worohewe. Reka dukurikire n'abandi twumve. Bongewe rero ntabwo ndi buvuge byinshi ntabwo ndi butinde. Cyane ko ni byinshi abenshi babivuze. Ndashaka kubashimira ko mwifatanije natwe mukadutabara nk'abaturanyi. Ntabwo ntinda rero. So ahubwo ikintu nashaka kubabaza, nka mwenda mwabanye n'umuhungu wanjye mubana muzi byinshi kuri we, ndashaka kubaza wenda niba nta mwana yaba asize tukabifata nk'urwibutso nyine, nicyo nshaka kubabaza. Ndashaka kubabaza nta mwana umuhungu wanjye yaba asize byibuze ngo tumufate nk'urwibutso, nta n'ahantu byibuze wenda baba bamubeshyera cyangwa mwigize mwumva wenda nk'inkuru zimuvugwaho ko yaba wenda afite nk'umwana yabyaye. Bon, sawa rero murakoze cyane. Ushatse kuvuga ko kwisi nta mukobwa wateye inda? Njye nari intungane, ikiremba se gitera inda. Kare kare kare, njye nari intungane, nkore neza abandebereho. Ikiremba cyane. Qu'est-ce que jamais la vérité puis si moi jamais la vérité je suis malade que si vous je la vérité si moi. Hano aba basize gusa ariko niko tubatunze bari. Dore niyo wamfashe ku ngufu. Mfasha aka kanya urafunzwe ukekwa gufata umwana ku ngufu utujuje imyaka y'ubukure. Ubu se urucacu nirwo muri kwita umwana? Uru umushaje gutya urabona mungana wowe. Ako mugira inzenya ngo urebe umuntu bagiye kumfungira. Ariko shaka ko numva ufite ikiburi. Ngo mfite ikiburi. Hano abantu bafite urwenya. Aha hantu rurahazi. Ndahazi se ni ahantu imbere. Hano hantu ushobora kuba mugani. Ako bagira inzenya. Umva reka nkwereke ko nta rwenya tugira. Ikiganza hano vuba vuba. Kikize. Shyira hano vuba. He fucked up. Shyiraho ikiganza cyangwa baguheze umwuka. Oh shit. Oh shit.